Abagabo bari aha bakubise iriya mbwakazi ka Ndashaka abasore babiri. Imbwakazi n'uwapfushije umugore ararira. Kuri ikigoryi, ari byo bintu mba nkubwira. Uriya muryango ntutera umwaku. Ubu mureke mbabwire, namwinginze kuva kera. Iyi mburamukoro narayibwiye, niwo kahambirwa ko data arize zengire minani, nzayizana tugatunga tugatunganirwa. Wamenya ikimwicisha uwo mugore wawe ni None ikihe? tuje gushakira. Kaburanya ababyeyi wese icyamwishe wabona ntacyo cyamuroza. Ubundi nabihamya gute ko atari we wanyishe? Ibyiso byatunutse hejuru, intumbi ingana uku. Ubundi wowe washatse wujuje igihe. Wabuze ahantu hari ikibari. Mureke mbabwire, uko byagenda kose njyewe ndaba muri uru rugo. Musore, musore. Ndaba hano. Mumusohore, mumusohore. Ntaho njye. Mumusohore. None se utigeze unamusura arwaye? Igihe kingana? Ibyumweru nka 2. Abaturanyi bacu, turagira ngo tubabwire ko twagize ibyago, twapfushije umugore w'uyu mutware. Twamukundaga cyane, yasabanaga n'abantu bose, niyo mpamvu mubabona hano. Ikindi yari umuntu yitabiraga gahunda z'uyu mudugudu, kandi mwese murabizi yakundaga abantu muri rusange, yakundaga abagenzi bitambukira bacaga hano. Rwose yari umuntu mwiza cyane. N'abandi bataragera hano mwabahamagara bakaza kudutabara. Ubwo rero ikindi, nagira ngo nsabe nyina wabo ahaguruke agire icyo avuga kuri mukuru we. Murakoze. Uyu mubyeyi asize icyuho gikomeye mu muryango, agiye tukimukeneye. Ni ibintu bigoye cyane kubyakira, byatunaniye. Iri mu giti ibwira mukamana ndaguha inzoga. Ibi ni iki? Ariko nabyo gashuhe, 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 jya kwicwa n'umugina. Nk'iyo nzengere yivuye mo kanyimana, ikintu iyo kibona twifite ibibazo kikaza kugishungeraho gutya, kiba cyumva nta soni gifite. Buriya kije kudushinyagurira gusa. Soni ziki? Uwiyemeje guhitana n'ibihitana n'ibidahitanika ina irusatira koko uzazengereza ahantu hose. Ariko ubundi ubu sinarenganye? Mwebwe muramfata mukangira ikibazo mu gihugu cyose jyewe. Kababarire muri sehashika. Hano se ni kwaso. Mwatubabarire. Baransohora kwase, sohokana agashuhe. Ubwo si byo uzanye ni ubundi se mwagikubise? Ihanganye ko twagize ibibazo. Kije kudusera umwaka, ukiza kudushungera. Hamagara agashuhe aze muhereze inyinya. Ngaho ceceka, tuza, araje sibyo? Tuza dukora ibyo dukora birangire, araje gashuhe wawe ushaka. Muhamagara aze muhe intagarasoryo. Ubundi wowe uje hano kumara iki koko? Uje hano kumara iki koko? Gutera abantu agahinda gusa nta kindi kiba. Ujye wigira ikintazi gusa ari mukiga yaduhaye akazi. Yabaye hano mbere yo kuza usakuza uvuga ubugambo bwose ubonye, uzi ibyabaye aha ngaha kugira ngo uze witoratoza ubwo ubonye bwose uvuga aha ngaha? None wakwihanganye. Va imbere, icara hariya. Wakwihanganye ko twagize ibibazo. Icara hariya. Ntabwo nicara. Kubona ukuntu uzi imbere y'abantu bagize ibyago wowe None ukaza se kubashinyagurira imbere yabo. Twakoze ikiraka kwa Ikiraka n'abapfuye bihuriye? Kwa mukiga banza kutwishyura, none kino kivuna muheto ndakibwira ngo kize amatafari yabyo tuyatunge tuyarunde hano. Uzi uko basetsa? Fatwa intagarasoryo we musenzi. Afatwa wiba wakintazi. Wakwihanganye ko twagize ibibazo muri uru rugo. Ibibazo kise mukiga nta kintu yaba. Cyambaye n'ibipantaro bibi wagira ngo gituruke kuzimu. Gashuhe utanuka, uwakwishe n'uwakwishe. Ntabwo uzi Gashuhe. ko yapfushije umugore? Agira ate? Yapfushije umugore. Yampaye isuka, apfusha umugore asuga, icyo ni igitangaza. Munyumvire, niko. Niko madamu. Koko. We madamu Koko. ni nyoko, njyandi madamu se rwagashuhe rwanyemereye. Mwagiye mugabanya Koko ubugegera. wakwihanganye. Icara. Icara, icara ahangaha. Winyicaza. Winyicaza. Ngaho basi tuza. Icara hariya ntuze. Genda wicare ntuze. Ngaho tuza. Icazwa nyine. Ngaho tuza. Mwicaza. Mwese muzibe. Ariko Muzibe. ibi ni ibibazo. Bangana gutya nkande koko abantu b'abakecuru agahomamunwa ngo umuntu agikubita byibura. Wazibye. Umuntu w'umubyeyi avuga nk'inkota. Ibaze n'izina ry'Imana iriya mbwakazi. Yabababababa. Ubundi we nakubwiye. Ubu gupfusha umugore byabaye intandaro. Abantu murimo muraceza mwarenzwe cyangwa muje muzi ko agashori buteka umuceri. Aho ukuye he? Aho ukuye? Akunzwe no guca inshuro. Kibaye ari we wapfuye, kibaye ari we wapfuye, umunsi uzapfa tuzanarira tunaseke byose tubivange. Ko ntazaba ndi hose ngo ndareba unshinyagura cyangwa unshengerera. Kabisa shaka ava mu bantu. Ariko ngo bamukurikirane. Wakwihanganye ugaceceka ugatuza tukumvikana. Si uguceceka nakureka ceceka. Ceceka tuza. Bariya mukatorera umuntu mwambabarira ko gakareka kudushinyagurira. Bansohora mvira haseni mvira mu gihugu niko gashuka. Kave mu buzima. Oya ceceka. Niko gashuka. Ceceka dukomeze umuhango wacu. Umuhango. Nase kunzi ko imihango ijya. Turi mu muhango, turi mu muhango wo gushyingura. Abagabo nabo basigaye bajya mu mihango. Ni umuhango. Akajyanda si byo ndakubwiraga ngo mwaje mukuruye inda. Ni ingegero uyu ntacyo ariho. None uyu muntu turamukorera iki? Arimuzaniye intagarasoni. Ukagegera bweze we ntari wa. Uyu muntu turamukorera iki? Ababyeyi ubundi abagabo bari aha bakubise iriya mbwakazi ka. Ndashaka abasore babiri. Imbwakazi n'uwapfushije umugore ararira. Kuri ikigoryi ari byo bintu mba nkubwira. Uriya muryango ntutera umwaku. Mureke mbabwire namwinginze kuva kera. Iyi mburamukoro narayibwiye niwo kahambirwa ko data arize zengire ya minani nzayizana tugatunga tugatunganirwa. Wamenya ikimwicisha uwo mugore wawe ni ikihe? Ukaburanya ababyeyi wese icyamwishe wabona nta cyica cyamurozi ubundi nabihamya gute ko atari we wanyishe. Ibyiso byatunutse hejuru intumbi ingana uku. Ubundi wowe washatse wujuje igihe. Wabuze ahantu hari ikibari. Mureke mbabwire uko byagenda kose njyewe ndaba muri uru rugo. Musohore. Ndaba hano. Mumusohore, mumusohore. Ntaho njye. Mumusohore.